yamutemye uwa mbere amukubita hasi aramutema amutera icyuma cyo mu nda yamukebaguye mu nda ibyo mu nda byose biri hanze amara ari hanze igifu kiri hanze mukebye umutsi wangaha w'ijosi. Birababaje kandi biteye agahinda mu karere ka Kayonza mu murenge wa Nyamirama umugabo w'imyaka 35 y'amavuko yaje gutema abantu babiri ubwo umwe yamutemaguye utunyama amukatamo uducece ndetse amukata n'umutsi w'izosi kugeza izi saha umwe yitabye Imana undi bamutemaguye ariko niyapfa mu gihe ari kujyanwa kwa muganga ageze kwa muganga aza kuhaburira ubuzima. Biteye agahinda birababaje kandi byarijije abanyarwanda benshi cyane urupfu rw'abana bantu babiri rwarijije abanyarwanda benshi cyane. Byagenze gute rero kugira ngo uno musore yice bano bantu? Ukuntu byagenze uyu musore yaje afite umujinya n'uburakare avuga yuko bamubujije kwirongorera indaya aricyo kintu cyatumye aza kubatemagura birangira bishe bahita bahaburira ubuzima mu karere ka Kayonza mu murenge wa Nyamirama. Iki cyuma nicyo yari wakoresha ni nacyo yabicishije. Uruye nkihagera nsanga yamucogaguye by'indenga kamere imihorere nka 800 ku muntu w'umucecuru. Agace kari hari twarebye umura uko yamucogaguye nk'uri gutema inyama z'inka yaratabaje cyane. Amagufa ubu nyama yagera shenjagura guca ntaho wamenya umuntu wari we. Abaturage bari mu gahinda n'amarira bitewe n'urupfu bano bantu bapfuye. Umukecuru w'imyaka 70 ngo we yapfuye urupfu rubi cyane ubwo uyu musore yamufashe nawe aramutemagura amugira uducece. Ni mu gihe uyu musore nawe wishwe agapfa ari kujyanwa kwa muganga ngo nawe bari bamukase umutsi w'izosi nibwo kugira kwa muganga yashijemo umwuka. Kugeza isa abaturage bari mu gahinda n'amarira bavuga yuko umusore naza gufatwa akatirwe urwa cyangwa yicwe nk'uko yishe bagenzi be. Kugeza izi saha ubugenzacyaha bwahise buta muri yombi uyu musore w'imyaka 35 y'amavuko akurikiranwe icyaha cyo kwica abantu babiri. Byagenze gute kugira ngo uyu musore yice abantu babiri? Imva n'imvano ni iyihe? Niba ushaka kumenya byinshi kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye unamenya byinshi dukora. Jye mujye kubana umwana makuru arambuye. Nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma nizi minota ya mikeya sobanurire ibibereye mu karere ka Kayonza. Mu karere ka Kayonza mu murenge wa Nyamirama umusore ari gushakishwa nyuma yo gutemagura abantu babiri, umukecuru w'imyaka 70 na irenga ndetse n'undi mugabo uri mu kigero cy'imyaka 40-36 gutyo. Uyu musore rero yarangije kubica ahita burirwa irengero. Kugeza izi saha rero ubugenzacyaha bwahise butangira gushakisha uyu musore bafatanyije n'inzego za polisi kubw'amahirwe uyu musore aza gufatwa hakiri kare. Uyu musore yahise atabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha akurikiranwe icyaha cyo kwica abantu babiri. Kugeza izi saha abaturage batanze amakuru bavuga yuko uyu musore niwe nyirabayazana mu rupfu rw'abano bantu kubera ko ngo bano basore bamubujije ngo kurongora indaya. Niyo mpamvu yaje afite umujinya mwinshi cyane dore ko yari yanyoye n'inzoga afite icyuma mu ntoki atangira kubatemagura. Kugeza izi saha abaturage bari mu gahinda n'amarira ariko uburyo ki babisobanuye ntago bisa nkaho bisobanutse neza. Ngo uyu musore bamubujije kurongora inda cyangwa bamutesheje indaya. Kugeza izi saha rero uyu musore yarakirwaye inzika yagiye kunywa agacupa aza bya bindi akibyibuka cyangwa akibarwariye bivuze ngo yabanywereye agacupa aza rero ahita bica. Uyu musore yagerageje kwirukanka abanza kuburaho iminota mikenya ariko ubugenzacyaha bufatanyije n'inzego za polisi uyu musore yahise afatwa ahita atabwa muri yombi. Kugeza izi saha uyu musore yatawe muri yombi akurikiranwe icyaha cyo kwica abantu babiri. Abaturage bari mu gahinda n'amarira bavuga yuko uyu musore yari igisambo, yari ikirara n'ubundi yakoraga ibikorwa by'iterabwoba, bityo rero uyu musore bamwice cyangwa bamukatire burundu kubera ko icyaha yakoze n'indengakamere. Byarijije abanyarwanda benshi cyane. Abaturage bafite agahinda n'amarira bavuga yuko umuginga nagaruka muri sosiyete nyarwanda azabamara. Uko nguko rero nk'uko batanze amakuru gutyo bavuga yuko ntazigere agaruka muri sosiyete nyarwanda kubera ko ibyo asize akoreye muri sosiyete nyarwanda bishobora kuba byateye abantu benshi kuhahamuka, abandi barwara imitima, abandi bagira ubwoba. Polisi ikorera mu karere ka Kayonza ifatanyije na RIB yahumurije abaturage ivuga yuko umuntu wese uzagerageza gukora ibikorwa binyuranyije n'amategeko azahanwa ndetse agahanwa agatabwa muri yombi agafatirwa ibihano, ingamba n'ibyemezo. Bityo rero abaturage bahumurijwe basigara bafite akanyamuneza barashimira polisi ikorera mu ntara ya
Kayonza ndetse ni mu karere ka Kayonza niyo polisi bashimira ndetse n'ubugenzacyaha bukora mu karere ka Kayonza butabarira igihe dore ko babatabaje ako kanya bakahita bahagera. Kugeza isaha rero uyu Mukaritasi yahise atabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha akurikiranweho icyaha cyo kwica abantu babiri. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, amakuru nakagaruka nimba rwo bwa mbere ugeze ko no muyoboro kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Imana ibarinde bahereza umugisha, nongeye kubifuriza umunsi mwiza, mbaragiza Imana ibahe gushoboza, ibahe guhaha muronkwe. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, ngiye mwumvaga nitwa Kidasamura urw'inkorwa bakorerwa ko ngoma. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde ibahezagire ibahereze umugisha.